nongeye kubasuhuza ari nako mbifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi bazamuka Rwanda TV. Tugeze mu mwanya tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda ari bwibande ku ngingo turi bubagezeho mu kanya kagiye kuza, ari nako tubibutsa ko aya makuru tuyabagezaho ku bufatanye n'iduka rya WhatsApp Shop. Iduka riherereye mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye mu mujyi wa Butare rwagati. Iduka ribafitiye serivisi zitandukanye, yaba kwishyura imisoro n'amahoro, serivisi z'irembo zose, ndetse kandi ahangaha ushobora kubitsa no kubikuza ku mabanki atandukanye akorera hano mu Rwanda, ari nako kandi ushobora kohereza no kwakira amafaranga aturutse imahanga. Amakuru yacu agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Muri aya makuru ndaza kubabwira ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB ruri gushakisha uwitwa Habyarimana ukekwaho kwica umugore we. Ndaza kandi kubabwira ko i Rusizi ubu nonaha abantu 72 bamaze gufatirwa mu cyumba cy'amasengesho barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ni nako ku Gisozi hamaze kugaragara umurambo w'umugabo bikekwa ko yiyahuye, ndetse uyu nguyu abantu bakaba bana niwe kwakira iby'urupfu rwe bitewe n'uburyo ngo rwabatunguye. Ndaza kwerekeza mu karere ka Kicukiro, abanyerondo rero bahagarikiye abakoreye ibirori mu rugo, kuri ubu bamaze kwirukanwa burundu. Isi ni ingingo z'ingenzi, amakuru yacu agiye kwibandaho muri aya masaha. Njye ugiye kuyabagezaho nitwa Rukundo Emmanuel, ndaje mu kanya tuyarambura. Nkuko nari maze kubibasezeranya, reka dutangira amakuru mu buryo burambuye. Tubabwire ko RIB, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda, ruri gushakisha Habyarimana ukekwaho kwica umugore we. Ni urwego rw'igihugu rero rw'ubugenzacyaha RIB, nkuko nari maze kubivuga hejuru, ruri gushakisha uwitwa Habyarimana Viateur ukurikiranwe icyaha cyo kwica umugore amuteye icyuma. Uyu mugabo ngo iki cyaha yagikoreye mu mudugudu wa Nyagacyamo, ngo ndetse ngo akaba yarateye umugore we icyuma. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Ruhunga mu Nyangaju Jean Claude yabwiye itangazamakuru ko uyu mugabo yari yaragiye asiga umugore mu nzu, ariko agarutse atangira kumutoteza. Yagize ati umugabo yaje kugenda, ariko aho agarukiye umugore amubwira ko niba yari yaragiye adakwiye kongera kuza kumutesha umutwe, kubera ko yaje abwira umugore we ngo namuhe telefone abagabo bajyaga bamutereta adahari abarebe. Ndetse umugore abonye ari kumutesha umutwe ajya gucumbika mu baturanyi. Yavuze ko umugore ngo yaje gufata icyemezo cyo gushaka icumbi mu wundi mudugudu wa Nyagacyamo, ari nawo cyaha cyabereyemo, dore ko yari asanzwe atuye mu kagari ka Kinyana mu mudugudu wa Bashenyi. Yagize ati ku itariki 7 Nyakanga yagiye gushaka icumbi ku muturage wo mu mudugudu wa Nyagacyamo, araribona mu gihe rero cya 12:15 ari kwimuka ngo ajye kuba aho bari bamwemereye. Asanga ubugabo ndetse mu nzira ngo ahita amutera icyuma, bityo rero ngo haburaga metero 100 ngo agere ku umwe n'abana be. Umugabo rero avaho yari yihishe amusanga mu nzira amutera icyuma aratabaza, ariko uwaje kumutabara yasanze yaguye hasi ahita apfa. Uyu mugabo rero uvuka mu karere ka Musanze ngo yari asanzwe atoteza umugore we, dore ko bimukiye i Kigali biturutse ku guhunga umuryango w'umugabo, kandi ngo hari n'ikindi gihe yigeze kumutema ku itako. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kuri ubu ruri gushakisha uyu mugabo w'imyaka 43, rukaba rwasabye ko uwamubona yatanga amakuru ku biro bya RIB cyangwa ibya polisi bimwegereye, cyangwa agahamagara kuri nimero itishyurwa 166 ya RIB n'iya polisi hariyo 112. Twerekeje mu yandi makuru, reka mbabwire ko i Rusizi abantu 72 bamaze gutabwa muri yombi bari mu cyumba cy'amasengesho barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ni polisi y'u Rwanda ikorera muri aka karere ka Rusizi yafashe abantu 72 bari barimo gusenga barenze ku mabwiriza yo kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Aba bakaba bamaze gutabwa muri yombi, aha akaba ari mu murenge wa Mururu mu kagari ka Gahinga umudugudu wa Kira.
Bafatiwe rero mu rugo rw'umuturage ari abantu 52 naho mu murenge wa Gikeke mu kagari ka Cyendajuru umudugudu wa Murinzi hafatiwe abandi 20 nabo bari mu rugo. Aba bantu bose bafashwe ku manywa hagati ya saa 5 na saa 6 bose bavuga ko basanzwe ari abayoboke b'itorero rya ADPR. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CIP Bonaventure Twizere Karekezi yavuze ko abantu 52 bafatiwe mu murenge wa Mururu abapolisi babasanze mu nzu y'umuyobozi w'isibo abandi 20 bafatirwa mu rugo rw'umuturage usanzwe ari mu murenge wa Giheki. CIP Karekezi ati bariya abantu bose bafashwe biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage bafatiwe mu byumba barimo gusenga begeranye cyane nta n'udupfukamunwa bambaye ndetse nta nubwo bari bakarabye mu ntoki. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba yongeye kwibutsa abaturage ko icyorezo cyakajije umurego bityo ko bagomba gukaza ingamba zo kukirinda. Yavuze ko hari insengero zemerewe kwakira abantu bagasenga ariko nabo bujuje ibisabwa. Yakomeje rero ashimangira ndetse ko nta muntu uzihanganirwa wica aya mabwiriza ndetse yakomeza anashimira abaturage bagize uruhare mu gutanga amakuru ndetse bari abantu bagatabwa muri yombi. Avuga ko polisi itazahwema gukurikirana bari abantu barenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Asaba abantu bose kubigira ibyabo ndetse ntibabikore kuko babonye polisi cyangwa izindi nzego. Abafashwe bose uko ari 72 baganirijwe ku bukana bwa COVID-19 bibutsa amabwiriza yo kuyirinda nyuma inzego zishinzwe umutekano zabaciye amande hakurikijwe amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo yagiye ashyirwaho mu karere bakerereyemo. Dukomeje n'andi makuru, reka twerekeze ku Gisozi. Ahangaha ni mu mujyi wa Kigali, tubabwire ko hagaragaye umurambo w'umugabo bikekwa ko yiyahuye. Ni umurambo rero w'umugabo bikekwa ko yiyahuye akoresheje inzitiramibu wagaragaye mu ishyamba ryo mu kagari ka Musezero mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo. Hari mu gitondo rero nibwo umurambo w'uyu mugabo wagaragaye ku musozi witwa Ntora uri mu mudugudu wa Nyakariro. Umunyamabanga nshingwa bikorwa umurenge wa Gisozi Musasa Ngohe Providence yabyitangazamakuru ko uyu mugabo mbere yo kwiyahura ngo yabanje kwandikira ibaruwa umuryango we. Ati yiyahuriye rero mu ishyamba ejo mu gitondo ndetse abaturage bahanyuze babona umuntu amanitse mu mugozi w'inzitiramibu. Ubwo rero inzego z'umutekano na RIBU zihita zihagera zimukuramo umurambo ziwujyana mu bitaro bya Kacyiru. Yongeyeho ko imbere y'uyu murambo hagaragaye impamyabumenyi ye ndetse ko muri iyo baruwa yari yanditse yavugaga ko ubuzima bwari bumugoye. Dukomeje n'ayandi makuru, reka tubabwire ko mu karere ka Kicukiro n'ubundi ni mu mujyi wa Kigali tukiri, abanyerondo bahagarikiye abakoreye ibirori mu rugo birukanywe burundu. Ubuyobozi bw'inzego zibanze mu murenge wa Niboyi mu karere ka Kicukiro bwirukanye abanyerondo 2 bagaragaje imyitwarire itari ya kinyamwuga ubwo bahagarikiraga abantu bariho bakora ibikorwa binyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Aba banyerondo 2 bavugwaho kuba kuri uyu munsi ngo bahagarikiye abantu 2 muri rusange ngo abantu bari mu birori mu rugo rw'umuturage mu mudugudu wa Kiru hura mu kagari ka Niboyi mu murenge wa Niboyi akarere ka Kicukiro aho bari kunywa inzoga basinze banarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Ngo bari abantu rero bari mu birori, umuntu umwe muri bo wari umaze iminsi yarwaye COVID-19 yari yujuje iminsi yahawe yo kumara arwaye mu gihe yiteguraga kubona ibisubizo by'uko yaba yarayikize arabanza arabyishimira anywa inzoga n'inshuti ze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Niboyi Murekatete Patrice yavuze ko
by'umwanzuro wo kwirukana bamwe mu bagize urwego rw'irondo ry'umwuga rwafashwe nyuma yaho bagaragaje imyitwarire mibi barebera abantu barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Murekatete kandi yasabye urwego rw'irondo ry'umwuga kurangwa n'imyitwarire myiza no gukora kinyamwuga kandi bakajya batangira amakuru ku gihe. Yagize ati ubundi ku mugoroba mbere yo gutangira akazi bakabwa amabwiriza, bakabwirwa ibijyanye n'imyitwarire yabo, bakabwirwa n'icyo basabwa bageze mu baturage. Irondo ry'umwuga rero turarisaba kwitwararika, kwitwara neza mu nshingano bakora akazi nk'uko bikwiriye, gusobanurira cyangwa bikanasobanukirwa abaturage mu gihe hari aho babonye bari kurenga ku mabwiriza muri rusange. Usibye kuba abanyerondo birukanywe burundu, nabo bari barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 bajyanywe kuri stade ya Kicukiro bajya kwigishwa ububi bw'icyorezo cya coronavirus muri rusange. Uyu ni umusozo w'amakuru nari mbafitiye muri aya masaha. Ndabashimiye cyane inshuti bakunzi bazamuka Rwanda TV, mukomeze mugire ibihe byiza. Imana ibarinde, bye.